Ahubwo bazakurwanya. Nasengeye umugabo umwe, umusirikare ukomeye muri iki gihugu. Umwana we yarasaze, bamujyana imbere, bamuha indera umwana, bamuha bimutera imiti, umwana aragenda arajunja. Sinzi umuntu amubwiye atari ko ibintu yongo yabisengera. Umugabo azi iwanjye kuko mu gitondo n'imodoka y'uburinzi n'ibiki n'ibiki n'icyana cye gikanura amaso, ibidayimoni byamenaguye. Nanjye rero buriya gukina no gusa nabi ni ikintu kibi. Sohoka usa nabi, ushonje amaso yawe. Arabwira ati: "Wowe yongo, igihe ati umwana wanjye ko bamutuye kwa muganga, bamusengera." Ati: "Se wizeye ko akiri?" "Ndabyizeye." Ati: "Ntabwo akiri, urabigenza ute?" Ndamubwira nti: "Ntabwo akiri, ariko ntabwo ari igihe wamuteye kurwara." Ndaba nagerageje, aranyataka ngo: "Nibyo ibyo uri kuvuga ngo ntakira?" No mbonye azanye akanyaro n'agasuzuguro kanini n'ikiburi cya gisirikare, nizana urupapuro nkwandikire yuko akira. Ndandika sha: "Ni jyewe Harerimana Joseph, nanditse ko umwana wa je ni za nyuguti zitangirwa na je mu gisirikare agomba gukira mu minsi 3." Ati: "Urashaka gusigira amafaranga angahe y'amazi n'ibindi bikenerwa n'isabune n'amatora araraho n'500,000?" Niba biyafite ibyo bikire, bita nk'ibiti 500,000. Bira madamu niwe kugura inyama, uteke isose, icyana babe bagishyize hariya, dayimoni zibe zikiminiga, hanyuma mbanze ndye. Hari dayimoni zikurwa zirukana wa uzirukana wariye, zitirukanwa na hareruya, zirukanwa no kuba wariye ifiriti, wariye inyama, usa neza, ufite n'amafaranga mu ikofe. Mfata amafaranga amwe nyashyira mu mufuka, maze kurya ndagenda. Nakuragamo inote nkere nkazikubita icyo cyane: "Ni dayimoni, va muri uyu mwana, dore se yampaye amafaranga, toka kure." Mwongera nti: "Dayimoni, va muri uyu mwana, se dore yankijije inzara, toka kure. Va muri uyu mwana, dore nabonye minerval ya sandara, toka kure." Ariko zibwejagura, ariko zibwejagura, ariko zibwejagura. Mu minota 40 umwana yari akize. Abana ariko mpite mpamagara se mubwire ko yakize. Niki cyana ndaguma nkirire ahubwo. Nimugoroba saragarukana nyina, ati: "Urabona yapa bati ko tubona yakize, ni hacyarimo utundi duto duto dutoya, nimube mutashye." Bagarutse, ni haracyarimo utundi duto dutoya, nimube mutashye. Bati: "Ibyo kurya birahari." Nyina na se bajya kumpahira. Mama, uburyo abakire bahaha yo, jya wihahira ku kiro, abantu barahaha. Arampahira, abana ntacyo niba nzabirya ukwezi, nimuze mutware umwana wabo.